Hora nshuti yacu. Yego nshuti zanjye. Aka ni akahunga. Yego ndabibona ko atari urubuye. Kuva na kera Horasi yagiraga umutima mwiza. Ibyo byari ibya kera sha, umutima mwiza narawugurishije. Muvande reka nkubwize kuri umuntu waba yaraguze umutima wawe yaba yaraduhemukiye n'izina ry'Imana. Yego pe, kuva na kera Horasi yarasangiraga. Nta muntu yicwaga n'inzara afite ibiryo pe. Oh my god. Ariko muvande mwe Horasi tumaze n'igihe kirekire tutabonana. Arashize igihe pe. Ubundi so mwari mugiye mwahibagiwe kumona mwahagaze hanga. Ntabwo twanyura ku muvandimwe tutamusuhuje. Unsohoza cyangwa nukunso. Twararebye dusanga umutima mwiza ugira. Turareba. Brooks mubwire. Akunyuzeho turi kwigendera. Tubona tugomba kugufasha pe. Ntabwo wakirya wenyine. Kabisa. Tubeho rwose natwe twirire. Dore twari tugoye ku. Akanongo dupfa kanongo. Dupfa kahunga kangana gutya ugiye kuduha. Ugace se ninda kabaha. Teka ye. Sha izina ry'Imana Hora kuko ngaragwa. Ntabwo wakarya wenyine do ndakurahiye do. Ndahiye kuri ruka. Karya nge ndi kureba. Kamaguru ngendesha amavigiye. Izina ry'Imana kago. Nge nshonje ndikundira imbere. Nako wanjana do. Sha Hora nukarya jewe umenye ko ndiyimo. Izina ry'Imana Hora. Aka kahungu uri murarya nge nukarya. Murega kumeze. Sijano mwereka sangu biti ngegira ngeratsa kinyundo nge. Izina ry'Imana. Hora retera. Basi turagusaba koko urya kahunga tukureba imikuku n'ubuzima twacanye muvandimwe wadufashije ukaduha basi turakwingira erega biriya twikoze twari tujyeho ntabwo twari dukomeje shabavani ndabona inzara ibishe pe bigire mu kandi abuzanye duhe wa mubyeyi we Oya. Nakura kanze se. Urakanze shamani kirira. Nabyihorera. No. Munyazirwe nyanwa. What do we hear of this? I will tell Apostle about this. This is what you want to use your life for. Ajya sa. Kaje mudare kaje mujye kagenda amayaga n'amaguru gakuba. Wait a minute. You think say they wise? Mugwi walandika. Yaze play. Mwana baye koko mwana. Munabare mari igisimba kingiye mu maso munakore mumbabarire. Uratokowe.